W'icyaha kabisa, ndashaka kugira ngo igifu byibuze wenda ririya ripangara ndivanemo ryongere kabisa. Ye baba we, iri ni ishyano rya Gashyantare! Ko ntuzi ko nta muntu ujya ugeramo hano? Noneho ibi ngibi ni ibiki? Reka njye kubibwira koko. Ubwo mbona ni uko wigenje, uzi ibintu mbonye hariya hirya? Ibiki, Toto? Nkumva rwose aba basaza bakigera hano ubwo babizi, kumva hariya hirya barira umwana bati inkweto. Ahagana ariko si ubwo uri muzima cyane? Nta nubwo nkubeshya, umuntu urebewe gusa. Reka nze tugende. Tugende. Ubwo nisanga umbeshya kandi, Toto, aho unkura mu kazi kanjye. Wowe ngwino tugende. Reka tugende, Toto. Urebe ukuntu baharira umwana batata inkweto. Hano hantu baharira umwana batata. Ah, wino urebe papa, we ngwino urebe. Ubu ngubu uri kuntesha akazi kanjye. Reba ahantu barira umwana bakata inkweto. Ahagana inkweto? Izi ngizi ntabwo ari inkweto do. Izi ni inkweto? Umva rwose papa nawe, izi ngizi ni inkweto. Izi ni inkweto koko? Izi ni inkweto. Ariko Toto, uba muzima cyangwa Aha ntabwo? baharira inkweto Eh? rwose. Oya, Aha ariko bahaririye oya, umwana reba, bata reba, inkweto. Reba, reba. Ubu izi ni inkweto, ariko Toto, Aha bahaririye umwana abana bahata b'iki gihe inkweto. babaye gute koko? Urumva? Ariko Toto, ntukantesha umwanya wanjye w'ubusa. Aha ngaha bahaririye umwana bahata inkweto. Ntukantesha umwanya w'ubusa, bumva nibereye mu kazi kanjye, ubu izi ni inkweto. Aha ngaha papa ari kumakanya ngo aha ngaha ntabwo bahaririye umwana ngo bahate inkweto. Dore uyu mwana Dudu wanjye avuye mu kazi nicarizaga umuhoro, ubundi yangije arambwira ngo ninze nganyereke ngo inkweto ngo bataye ngo hano. Ahubwo njyewe nje mfite igikuba, nzi yuko ari nk'ibintu biramfunga. Ubu izi ni inkweto koko basa? Umva ndagasa. Ndebe, ubu izi ni inkweto koko? Umva. Yankura mu Ndagasa. kazi, Dudu akankura mu kazi kanjye. Ubu izi ni inkweto koko? Namwe nimundebere koko. Umva muzehe, ndagasa. None si iyo wumva Bruce Melody avuga umereza nanjye numve oh. Wari uzi ko hari igice baba bagiye Ni kuvuga? ibisi. Ese ni igitoki cyangwa ni insina? Ariko se sha nawe, Ni- ndebera ni- koko nawe, ndebera koko. Hmm? Njya nk'indirimbo baba barumvise. Ntaka ntayo nzi. Uzi ya ndirimbo bavuga ngo uyu musore ngo afite ubushyukwe? Ubuki? Nyine wa musore. Kosha wowe ngo bimeze gute ubu koko? Ubu nawe urahamya ko izi ngizi koko ari inkweto aje kunyereka koko? Ndagasa, abasaza b'iki gihe se mwagenze we? Hmm. Noneho iyo wumvise se Marina avuga ngo ubanza bose ni abahaye, aba yabahaye iki? Ni ibitoki, ni ibirayi, ni ibijumba? Ariko zikabana b'iki gihe bose ari ntabo. Ubu koko abana b'iki gihe mwese niko nzi ko dufite abantu bazima, naho ubundi koko. Viyo wanjye noneho yasigajwe n'inyuma n'amateka. Ntabwo uzi neza yuko urumva Mr Davis ajya avuga ngo mfite mikoro, urumva? Hmm. None se iyo mikoro atunga kuri mpande 3, wari uzi ko ari iki? Mikoro ni iki atunga kuri mpande 3? Dudu nawe rwose. Mpande 3 ubwo ntabwo nzi ibyo ari byo, papa. Ubwo nawe ufite mikoro, ubwo ntabwo ugipfuye rero. Umva rwose. Mikoro ubwo niyo ngiyo, ubwo ntabwo ugipfuye. Reka nigire mu kazi kanjye.